yakwa archbishop utugize umwanya wo kubana namwe nk'umwepiskopi wa diocese ya Butare uyu munsi wa none ariko minsi mike muraitanga imyiteguro kwimika mu episkopi mushya ubu yabigeze he bwa mbere bwo reka kugire ko niteguye kwitanga nezerewe kandi nishimye kandi nibaza yuko ari ikintu cyiza kwitanga yenda barandagwe simbize ariko gye sinabarandiwe ariko nibaza ko ari byiza yuko nyitanga kuko mvugishije ukuri umwanya warutangiye kumbanya muto kandi wagimbana mutoya ubwo rero hari n'intege nke nagize mu buryo bwo kubaha umwanya uhagije nduva ntawe ubahaye niba nawe ubahaye abacidikoni nabo muri za biro gusumba abakristo hariya nubwo nagize amahirwe yo kujya gukomeza ariko ndashimira Imana ibyashakaga gukorwa imyiteguro igeze rero imyiteguro igeze ahantu heza imyiteguro bwa mbere ngo reka mvuge ko twagiye dusaba intwererano iyo ntwererano rero ikwiye kuza abatarayitanga bayitange rwose ndabibasabye nk'umwepiskopi mukuru wanyu ariko imyiteguro imaze kuza kumera neza porogaramu gahunda irahari abatumirwa baratumiwe imyiteguro irakorwa Butare inzu y'umwepiskopi iratunganywa n'ibindi byose bisabwa kugira ngo umunsi mukuru uzabe mwiza turabyiteguye kandi amakomite amaze igihe akora amakomite amaze igihe akora nongere nshimira abacidikoni bo muri diyoseze ya Butare kuko bamaze igihe bakora kandi bakorana n'abakristo babo nshimire n'abakristo bo muri diyoseze ya Butare nongere nshimire abari muri komite yo kwitegura no gutegura uwo munsi ari abari hano mu biro bya mu biro bya diocese ari abari hano mu biro bya by'ibiro bikuru ari abari muri diocese ya Butare ari musenyeri Asieri wadufashije kandi ugerageza kubifasha no gukoresha amanama ari musenyeri Vincent nawe wadufashije ndetse agafasha mu manama ndetse akanafasha no kujyana kwerekana umwepiskopi watowe mu bucidikoni bumwe aho ntashobora kugenda narashaka gushimira rero abasenyeri bose bamfashije muri uwo murimo kandi bakimfasha muri iyo mirimo yo kwitegura Archbishop uyu munsi umuntu arebye diyoseze ya Butare hari uko mwayisanze hari uko mwisize muravuga umusenyeri ugiyeyo agiye nta kibazo asanga muri diyoseze yenda bikeneye byose bihari ibibazo ntibizabura nawe uri ikibazo nanjye ni ikibazo n'undi azaba ikibazo icyo rero ntabwo ari cyo kibazo ibibazo bibaho kandi ibibazo biberaho kugira ngo bidutere gutekereza kandi muri kwa gutera gutekereza bituma tubona n'ibisubizo ariko kandi bituma tuba ku mavi ngo dusenge Imana idufashe ibibazo rero hari abantu ntabwo ibibazo bishobora kubura ahari imirimo igomba gukorwa ukaba udafite ubushobozi cyangwa se uburyo bukwiye ntabwo ibibazo bishobora kubura ariko icyo navuga ni uko ni umuntu w'imana ni umuntu usenga ibibazo bizahaba azafatanya n'abahasanze babisengere imana ibaha uburyo bwo kubikemura icyo navuga ni uko nubwo adasanze diyoseze aho nayisanze umusinyifata mwasa diyoseze hari ibibazo by'amadeni iki uyu munsi musize ibintu bimeze neza icyo nzi ni uko nta deni rya banki dufite twari turifite rya miliyoni irenga 68 iryo deni rero ntaryo dufite ryararishywe ryaratunganye nta deni dufite ikihe sosiyare mu bakozi ikindi ntaryo dufitiye Rwanda Reveni mu bakozi ikindi ndumva nta mukozi wigeze abura ikimufasha mu buryo bw'umushahara niba nawita gutyo benshi ishobora kuba ari ntica ntikize koko ariko barayibonye kandi bayibonera ku gihe Archbishop nawe uyu munsi none abantu bagufata nk'umunyabutare muri iminsi mu gifite diyoseze ya Butare mutarayitanga ariko mwamaze imyaka igera kuri ibiri musengera mushya uzaza muri diyoseze ya Butare murava ngo mwarasubijwe twarasubijwe itorero ryose ryarashubijwe ry'abangirikani na diyoseze ya Butare yarashubijwe ubwo rero umwepiskopi imana yaramuduhaye turashimira rero imana yuko uwo mwepiskopi twamubonye
n'igisubizo cy'Imana ndagishimira Imana rero kandi ntawahesha kuvuga yuko numva umutima wanjye unezerewe ariko abantu benshi cyane batari bazi Reverend Christophe mwe mwarakora ngiye kinini cyane ku bantu batamuzi ne karite mu muzi ho yihariye Christophe n'umuntu ucisha bugufi bisoni n'umuntu uvuga make Christophe n'umunyabwenge Christophe n'umuntu ukunda Imana kandi usenga Christophe n'umuntu nkurikije aho twakoranye n'umujyanama akiri n'umucampiyoni wanjye ari umujyanama wanjye kuva twava muri Shyira kuri ndatugeza nawe Christophe n'umuntu uri organize ari organize neza atunga gahunda ze neza kandi Christophe azi kwicarana n'abantu akaganira n'abantu mu magambo make Christophe azi gutega amatwi burya rero umuntu utega amatwi umuntu wumva umuntu abaguhaye agaciro Christophe rero ni uko nguko muzi Christophe afite ubuhamya bwiza hamwe n'umuryango we Imana yarabafashije ni umuntu wagiye akura tumubona haba mu kwiga haba muri exposure cyangwa se mu kugerageza gufasha Christophe yabaye umupastor uri Icyingereza afasha mu Cyingereza muri diyoseze yabaye champion wanjye muri diyoseze yongera kuba champion wanjye hano igihe gito yadufashije mu kutangira amashuri y'incuke muri diyoseze ya Shyira tugiyatangira tugifatanya yadufashije mu kufasha muri programme z'abarimu n'abadiretere b'amashuri ahazi hano yagiye mu nanone mu birebana n'iby'amashuri y'incuke ariko Christophe c'est en théologie aussi c'est un éducateur aussi kandi yagiye yiga neza yize théologie neza yiga éducation neza icyiciro cya igira masters none baragira PhD afite karate nyinshi Christophe ariko cyane cyane n'umuntu ucisha bugufi n'umuntu Christophe azakubaha kandi nawe uzamubaha ariko azagutega amatwi tariki ya cumi rero abantu bitega iki ari ihuye twakenyeye twagiye twamanutse kandi ndibaza neza yuko ari umunsi w'ibirori ari umunsi w'ibyishimo ndibaza yuko ari umunsi wo gushima Imana ndibaza yuko ari umunsi wo kumushyira imbere y'Imana ndibaza yuko ari umunsi w'imigisha kuri diyoseze ya Butare no kuri itorero Anglikani ry'u Rwanda no kuri Christophe n'umuryango we ubwo rero nkaba mbararikiye kugira ngo muzitabire uwo munsi w'icyo cyumweru abepiskopi bazahagera ku wa gatandatu kugira ngo bashobore kwitegura tuzaba tugiye tuvuye mu nama nkuru y'itorero na sinode icyo gihe rero ndizera neza yuko tuzagenda turi twiteguye tunezerewe kandi buri muntu wese areba kuri uwo munsi njyewe ndawiteze cyane ikinejeje cyo kwiteza ni uko nimwe muri responsabilite ntanze kandi nyihaye umuntu mbona yuko izo nshingano zashobora kandi abantu umuntu ni mugari ariko mfite ukwizera gukomeye Christophe azabera diyoseze Butare mu episkopi mwiza Butare abantu barayitinyaga ariko mu gihe wayimazemo Butare usanze diyoseze nziza umuntu yakwishimira kujyamo ahubwo iyo bajya kumbwira kirekare bakangereza Butare ni diyoseze nziza cyane Butare ni diyoseze ikize Butare ifite umutungo w'ubutaka Butare ifite amaparuwasi amwe ya kera Butare ifite abacidikoni nabonye ni abantu rwose abantu b'Imana kandi biteguye gukora Butare rero nta kibuzira ahantu heza Butare mu mujyi ahantu hari universite ahantu hari aba intelektuweli benshi Butare ifite umutungo ntabonye muri Gasabo ntabonye muri Shyira nkigera muri Shyira yenda ubushyiriraho ufite ariko none se iyo diyoseze ifite abakristo diyoseze ikagira infrastructure cyangwa se umutungo kamere
diyosezi ikagira ubutaka onye diyosezi ushobora kujyana ugasanga ufite hektari 20 na cyangwa hektari 10 cyangwa hektari 5 rimwe na rimwe ugasanga umupasori azihinga zibaze mu imyaka erenga ingahe uwo ni umutungo udasanzwe ubwo rero kuri jye diyosezi ya Butare ni diyosezi nziza pe niki gituma no bagira ubwo mu cyaje n'imiyobore batanose bahanyuze bahaciye nange byaranyobeye ariko rimwe na rimwe bishoboka yuko icyo diyosezi ya Butare ikeneye ni umuntu ubaha imana ni umuntu utinya imana ni umuntu uzajya ku mavi ni umuntu uzatega amatwi ni umuntu uzatwara ibibazo by'abakristo ku mana imana ikamufasha kumenya uburyo yabikemura ariko kandi ni umuntu uzafatanya n'abakristo kureba uburyo bateza diyoseze yabo imbere Butare yabyaye ikabyara diyoseze eshatu ikaba yujukurije kuri diyoseze ya Nyaruguru Butare irasubiza amaso inyuma ikagira iti reka duhaguruke dukore reka Imana yacu icyubahiro reka duhaguruke tuvuge ubutumwa twubake diyoseze yacu reka duteze diyoseze yacu imbere none ibyo bintu byo kuvuga ngo diyoseze ya Butare iraguye barabirambiwe ntibanashaka no kubyumva ahubwo bariteguye hari abakeka bati mu bijyanye n'imiyoborere mu bijyanye n'imibanire mu bakristo usanga harimo n'ibice bigacabana intege iki kintu cyasanze birashoboka ko cyari gihari nta bakinzanyeho ngo bakimbwire igihe umugambi nari mfite wari wo guhuza abacidikone ngo dukorere hamwe by'ibice rero ntabyo namenye ntabyo nagiyemo ntabyo nzi ibyo abapastori bafite yenda imyumvire itandukanye birarije n'ibya hose ibyo kumva kugira imyumvire itandukanye n'ibya hose igikuru ni kwigisha ijambo ry'Imana kugira ngo abantu bitange kugira ngo abantu biyemeze kugira ngo abantu bahinduke kandi kugira ngo abantu bakorere Imana yabahamagaye mu murimo wayo acubije dusoza abanyotare ijambo rimwe mwabwira cyangwa se mubasigira ni irihe muri iki gihe mwamaranye nuko banejeje kandi ndumva abanyabutare barankunze kandi jyewe niba batari nankunze kandi none n'iteko rye kugira ngo bankunde jyewe narabakunze abanyabutare kandi n'ubu nzakomeza mbasengera nzabakunda ariko nagira ngo bashimire ko bampaye amahirwe yo kubabera umwepiskopi muri iki gihe kijya kwegera hafi imyaka 2 kandi ko mpavuye numva ntacyo nirega kandi nabo nta deni mbafiteho nkaba rero nshima Imana yo kuduhaye guhuza umutima guhuza umuhamagaro wo kuyikorera kandi bakamfasha mu by'ukuri abanyabutare rero nagira ngo mbashimire hama mbasabe ikintu kimwe nimufashe umwepisikopi wanyu Imana yaramubahaye nimufatanye mushyire hamwe musubize amaso inyuma murebe aho diyoseze yanyu ivuye naho igeze mwigire ku bitaragenze neza mwigire ku byagenze neza noneho aho hantu havuye habaho amasomo y'icyo mwakora kugira ngo murushirizeho kujya mbere aho mwihane aho musaba Imana kubongera ubwenge n'ubushishozi mu bisabe ariko ubw'Imana ibahe mu episkopi mwivuze ngo reka ndebe kuko iyo bifashe burya ngo reka ndebe hari igihe abandi bagenda nawe ugasigara inyuma amubakebuka ugasanga uracyari hahandi bashaka kugenda bagasanga niyo kuba ku mavi yo gusengera diyoseze yabo niyo kwitanga ubwabo bakumva aya magambo yo mu Baroma 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri aho paragira ati ndabanura kubwa imbabazi z'Imana ngo mutange imibiri yanyu kugira ngo mube ituro rikomeye ku Mana ngiye kwivuga muri z'ikirundi ngo
muyikorere mwitanze iyo wayitanze rero ibyawe byose imana iragukoresha iyo wemeye intege nke zawe imana iguha ubwenge ikindi navuga no kuba nimureke Kristo twemeye tunemere kwahindura tunemere kwagira abantu bashya nimureke tuvuge ubutumwa bwuzuye ngo Kristo yaje ngo kugira ngo zibone ubugingo kandi zibone ubugingo bwuzuye abanyabutare rero imana izabakoresha iby'ubutwari imana ibashyireho umutwaro wo gusengera umusengero wanyu imana ibashyiremo umutwaro wo kumufasha no kumushyigikira no kumuba hafi imana ibashyiremo umutwaro wo kuvuga ubutumwa mu maparuwase yanyu wo gushishikariza abakristo gukora kugira ngo bigire kandi bagire na za paruwase zabo ndetse bagire na diyosezi yabo ahasigaye mwarabyaye muruzukuruza ariko noneho igihe kirageze nanone kugira ngo mugerageze kuzamuka no kujya imbere kugira ngo mufatanye nabo mwabyaye kandi nabo muzukuruje murushiriza guhesha Imana icyubahiro no kuboka abakristo no gukoza itorero no kubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda mu buryo bw'ivugabutumwa ryuzuye mushishikariza kwigisha abantu kugira ngo bashobore mushobore kubabonamo abakozi muvuga ubutumwa kandi mukomeza abakristo mwita ku bana batoya ni itorero ry'uyu munsi ntabwo ari ry'ejo mwita mu guharanira gushaka kwigira nka diyosesi Imana ibagirire neza.